mbere yaho gato muri filime za kabaka iyo cyose nagushakaga kambwira ngo uri mu kazi nibiri aho ko wibereyemo cheri gomba kwihangana wakundanye n'igisimba utabizi ibyanjye byose nije bireba n'ubuzima bwanjye this is my business hagombye kunjira mu buzima rero ujya kuri police kuvuga ibintu nagutumye uranyumva nuko musandwe mubizi akazi kacu n'akazi kadusaba ubwitonzi ubushishozi umurava ndetse n'ubunyangamugayo akabere mama mwaratoye mandi ba police bagenzi banyu mukaza hano oya nta kibazo rwose nacyambuza gusangira nawe nabonye umwana mwiza really wari bonye te second umwana mwiza ya mugabo turaziranye ibyo byose ndabizi amabanga yose yarayambiye niyo mpamvu tugomba kurangiza iri affaire vuba vuba tugahunga kuko aramutse amfashe yampitana buri uri yasumu Je ndumva rwose nge nasiyo ndagusubiza. Ubu sinzi naho turi kugana hariho. Urabona n'ibya mbere niturabikira none ngo nguki. Nyamara nge ndumva byaba byiza. Dosiye zose twazisiba kandi afere igakomeza. Iriga tukakomeza tukabana n'amafaranga. Amaherezo akaza ba ese bishu. Rwose nge ntabyo nshaka. Ayo mfite arampagije. Reba nabuze n'icyo nyamaza naheranye nayo mu nzu umuntu ntasohoka n'isuragira ngo nongere wandi nyagirene ako none nongeye uransetse amafaranga ufite sabwa nayaye ahubwo se ufite icyo utambeye ayo ufite waramagije ubundi se byazakomeza gutya amaherezo akaba yayo urabizi neza ko amafaranga atajya agwira ubwo ko ntushaka ko tuzarekera hari uko dupfuye rwa boss waretse tugatuza kwanza tukora nibya mbere ko tubivamo amahoro Ninde ngiyewe Ako suza umuvuye koko Iminsi tatu tutakubona mve mu rugo kureka umukoze merewe Ntago twakubujije uburagira ngo dukore iki koko Umuntu ushaka kuduteza ibibazo Umuntu so mukozi ujya kumureba yagutabaje yabaye iki Shaye yasigaye wenyine kana nibyo kurya arafite ubusogira ngo musiga gutyo koko nigendere Kono nange bya muri umuntu wanje byaranyobeye Nturebe ibibazo turimo we ntacyo bikubwira uri rwo bunga gusa
basi ni mumbabare ntago nzongera ariko rwose ntago mashaka kubashyira mu bibazo pe urashaka kuduteza bisi gusa peso harafeli jaka kutujamo ariko mbere ya feli bijavuye hano hari byo tumaze kuvugana so mbere y'izindi diriza rizo zose Linda gomba gupfa ndetse na mugenzi we kuko baratubonye urya munsi turi mu kabari ganje niba ujya ugiye wenyine nje naho njya kabisa kuko ndabona ibintu bimwe akaturuvayo wundi wakwitonze tugashyira ubwenge kugi ubushuza cyaje niba batumire nabi koko Je naho nje ugende wenyine. Nyipeso. Nawe magambo uri kumbwira nje wakuzanye muri game. Wateze amatwi kumva ibyo nkubwira. Sigaye nkubwira ibintu mubikore. Ndabyumva neza. Uri boss wanje niwe wanzanye muri izi resources. Ariko menye ko afite ubwenge nanjye. Wakwitonze tugapanga neza ibyo dukora n'uburyo tubikora. Urumva bidakenewe koko? Nyipeso. Wateze amatwi kumva. Urabona amasaha ari kutugendana kweri. Uriya mukobwa isaha n'isaha yaba duteza kabisa. Ndabyumva ariko numunsi nurashira none ngo dusubireyo koko wahetse tugasubireyo ninjoro twitonde dupange dushyira ubwenge kugi tubundi biju bimeze gute mwapanze mwanzuro ki bakuri biju uriya n'umutekinisiye ndamwemera muri game ya ndi kubyihutisha uko niya dossier ntago yoroshye gusa ya just give me iminsi itatu gusa kanda kwa feedback nziza. Okay, thanks. Vitali bit. Nsafana, umwe mufunga mezina y'ubujya sho no. Hindi habaye iki? No mugabo nanjye sinzi ngubaye ho. Cyo kumva no mufunga zimo kuvuze ndumwe muramfu yarapfuye. Hamagara ambulance vuba vuba vuba. Yes, no na. Nsafana. Twamaze kurya turangije dutangiye kubona mukanya yifata munda avuga ko rwaye no mu mutwe ntabwo masangiye se rwa mugiye muri wenyine afani ntabwo turuze tubonye ruze gucya ntabwo turuze kibite afani ndumva birashije reka tugiye guterwa kwa mutwe guterwa Bronze. Ndashaka kugenda ukamenyera ikibazo uyu mugabo yagize. Ugiye nushakira amakuru kandi uri yampaye uyu munsi. Niba yashatse kwiyahura niba ari abantu bashatse kumuhitana byose mumbe mbimenye. Urumva? Uri hari impamvu ibiri inyuma kandi ikomeye. Sawa. Esa fan. Riko fan. Ngenda bunu uri mugabo yashatse kwiyahura. Uyo yagenda ubanze umenye uko bimeze ubone kugira ikintu umbwira. Ngenda ushaka amakuru afatika. Urangumva neza? Esa. Sawa. Meze gute papa rero ndabona byarangiye gusa mugaza turi kumwe mu modoka n'abyemeza neza ariko ndabona yapfuye pe uko ikomeza urebe uko bimeze uburambwira rero papa okay
urishuwa neze ko byarangiye. Okay, ndumva ari byiza nimba bimeze gutyo. Gusa ukomeze ushyiremo akagufu. Nuriya mupolisi kazi ndashaka ko arageze kuzimu. Bagahuriye bagasangira icyaha cya mu gitondo. Sawa sawa. Gahunda zanjye zose zirimo kugenda neza. Uba wumvugira umwe amaze gupfa. Kandi niwe wari unteye ubwoba cyane. Urumva ko byose bimeze neza. Sawa niba ariko bimeze. Oya ni sawa cyane. N'undi ntabwo ari burara atagezeyo. Ikuzima hataba ibyatsi ntihabe n'umwuka. Ahubwo uzi n'ibinjire. Ndashaka gusohokana tukajya kwishimira intsinzi. Usubize se ko mara ndi standby. Ahubwo ntabwo wambwiye ikintu cyatumye umuruza. No. Nari ngukumbuye. Kandi nshaka no gusangiza amakuru meza. Amakuru meza yuko umaze kwica undi muntu. Ariko se aho wahereye wica abantu uzagarukiza ryari wowe? Uzi ko mpamvu nari uzarangira nabi? Umva mbese ibyo atangiye. Ntabwo iyo utangiye kumbwira icyo gukora. Hano hanze ni jye uyobora. Uwo nshatse abaho, nashatse ntabaho. I give life, I take it away. Do you understand me? Sinzi buri gihe. Abanzi banjye ndimo kugenda mbigizayo. Urumva ko ari intsinzi. Ahubwo uzana ikirahure nkwereke. Ariko ubundi ureba iki wa muswa? Agasura nshaka w'iki? Huna kugize nte? Ariko shaka mpako. Ko wagira ngo hari ikintu uzishaka mu bintu bimaze kuba? Ibiki se bimaze kuba? Reka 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 nta kintu nzi urambeshyera rwose. Shaka. Urabeshya byanze bikunze biramenyekana. Kagoma nasoka.
Afande. Rwose noneho nanjye sinzi ukuntu byagenze. Nanjye nabibonye kuriya. Gusa nabonye ibintu bisa nkaho bikomeye. Ariko rwose urebye. Uriya mugabo ashobora kuba bamuroze. Urumva se wundi wundi wabikoze kagoma. Nuwo wabikoze kugira ngo usibanganye ibimenyetso. Hari ikintu ushaka kumbwira? Afande rwose ndarengana. Aho bigeze ubu ngubu ngewe ndakubwiza ukuri kwambaye ubusa. Si ngewe wabikoze. Gusa iyo urebye byakozwe n'abantu ba hano. Ngaho mbwira, ni wowe muziranye, ni wowe mufite ibintu byinshi mwakoranye muziranyeho. Undi muntu umva waba wabikoze ninde? Mbwira amatara yakeneye kumva ibintu byinshi nonaha. Kagoma, ni wowe ndeba, I need to know the truth. Ya ndabone ibintu birimo kugenda neza. Batangiye gushyira mu bikorwa amasezerano twagiranye. Cyarangiye nta kindi kintu na kimwe turi bwongere kuvuga. Kandi nta kintu turi bwongere kuvugana kuko birakomeye. Ibyo mbwira bikomeye ni ibiki? Wowe ugomba gukora akazi uko twakumvikanye. Ukarangiza akazi kawe nkaguha amafaranga yawe. Ibyo nkubwira ntabwo urimo kubyumva. Aho tuvugira abashobora no kuba bavumbuye ko ari njye wabikoze. Rero nta kintu na kimwe nshobora kongera gukora. Ibyo birakureba wowe. Uranyumva wakagabo? Halo? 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 Yes, biteze. Ni sava. Umufunga wacu ameze gute? Urabona ari bubeho? So far abaganga ntacyo baratangaza. Ubu ntacyo nakubwira. Gusa aracyari muri koma, urumva rero ko namenye uko biri bugende. Oya ndakubaza, wowe urabibona ute? Mbwira uko ubibona. Ndakubwira iki se ngendi muganga? Ese bite ko nuvuga n'igihunga cyinshi wabaye? Reka da, nta kibazo. Sawa, reka mbe nkuretse ahubwo turasubira. So ushatse uvuga ko nta bandi bantu na bamuzi uretse bari abakobwa n'abasore bakoranaga na Andrew? Afande, nakubwije ukuri kwanjye kose. Nta wundi muntu nzi pe. None se bari nde washatse kwivuga na Andrew? Kuko sintekereza ko yashatse kwiyahura hatari umuntu hanze ubimufashijemo. Gusa namba ari ibyo koko. Kuko nta kindi kibazo cy'uburwayi yigeze agira. Ahubwo biramutse bigenze bityo, wahita umenya ko hari undi muntu nanone hano ukorana nabo hanze. Kuko sinumva umuntu wava hanze akaba yaza agakora ibintu nk'ibi hano. Gusa ariko biragaragara ko uyu mugabo afite abandi bakorana hanze kandi bamukuriye. Bikaba bigaragara ko bashobora kuba bamwivugana kuko bihebye, kandi bakabona ko bashobora gutanga amakuru y'ibyo bakora n'abo bakorana. Birashoboka cyane. Gusa umuntu wa hano birimo na ntuyaba ari nde? Halo. Ngonga uki? Ibyo uvuga se ni ukuri?
byaba ari inkuru ishimishije. Ok, reka mbitekerezeho ndaza kuhamagara. Bishu, ni biki se kandi ko wishimye sana no? Andro ngo wamaze gupfa. Ndumva ndutse mu mutima no mu mutwe. Nanjye ndumva binshimishije. Ndumva nduhutse. Ako disi ndumva ngewe andro mbabaje. Kuba apfuye. Nyine n'undi ntabwo byari kugenda. Nakarambabaje. Ariko wowe ujye ntangaza cyane. Urabura kwishima ko umwanzi wacu avuye mu nzira ngo urababara ntasone. Kandi wowe ujye ncanga. Uwahuwe Rwanda uravuye mu nzira. Gahunda zanjye zose zigiye gucamo. Gute se kandi? Nizeye ko utagiye kumbwira ibyo mbahoze umbwira kare. Rwose sinshaka kubisubiramo. Oya. Umenye ko ngomba guhindura ubuzima. Ko ibintu byo kwirirwa nirukanka muri isi nihisha niganwa n'abihisi ndabirambiwe pe. Byanze bikunze mufite amakuru kandi ashaka kuyamenya nta wundi muntu ubizi. Afani ngenda rengana nabonye umuntu yigaragura nibyo gusanze nakindi cyandi bikunze rimwege mufite amakuru kandi ashaka umuyampa byihuse kuko ntago mbyumva ninde watumye kuruguru ya mugabo ngwape ninde ntimunzanire si dream nini ndashaka umpa amakuru ko muri afite rwose njye wenda rengana nta kintu kimwe mbizi wa pe urushaka kuvuga se kubyikoze. Nibyo ushaka kumbwira? Ndashaka ko mpa makuru vuba byihuse. Kuko kambabwira ikintu kimwe ntabwo biza kuborohera. Mu gihe ntaramenya amakuru yose nifuza kumenya muri iriya nzu yanyu ntabwo biborohera uko muri mu mwese. Dani? Ngwino unyize aba bantu. Ikindi kandi umenye ko bitarangiriye aho. Niba ngombwa yakoreshwa izindi ngufu ari kumenya icyo ngomba kumenya. Mwigumisha miliyo mitwe yanyu. Hello Vita. Uwo muntu usaba nari icyo abaganga bari bumumarire. Afani, sinzi pe, ameze nabi cyane kandi aracyari muri koma. Bamaze kumbwira ko uburozi yari uburozi bukomeye cyane. Ahubwo ukuntu atahise apfa nibyo byabayobeye. Ngo nibyo. Ndumva bikomeye. Gusa ndi kwibaza umuntu wabwinjijemo uburyo yaba umuhaye n'uburyo yaburiye bikanyobera neza neza. Gusa ngo hari amahirwe y'uko ashobora gukira. Birashoboka cyane. Ok. Noneho wowe ukomeze ucunge sekirite neza ku buryo nta kindi kintu bamutwara. Kandi nabwiye n'abaganga bamwiteho barebe ko yakira vuba. Uwo mugabo nabonye ahisha ibintu byinshi cyane. Ok fan, I will keep you updated. Ok. Kurangiraho baravuga ko witwa ko yishwe yaba ari kwa muganga byagenze bite n'umurambo bajyanye cyangwa ya ibyo niko bimeze uburozi twamuhaye ntibushobora gutuma abaho iyo butakwisha ku kanya upfutinze kandi nabwo uhita utubwenge ntushobora no kuvuga ubu tuvugana bari muri koma nibyo ya ahubwo butinze kwira mujye kwica umushetsikazi w'umupolisi hari abasigaye murenzi hasigaye na Peter ariko nk'umuntu uri professional wakagombye kujya kwa muganga ukarangiza uriya mugabo ukavayo uri ishuwa yuko yamaze gushira mu mwuka bose reka kugira impungenge uburozi twamuhaye mbukoresheje inshuro nyinshi cyane nta na rimwe nigeze mbura umuntu mburokoka niba ariko bimeze ni byiza
ubwo nurangiza uzaza ejo ufate kashe zawe zisigaye urabusigaje ya feri imwe yanyu nanjye nzahita njya hanze y'igihugu kandi sinzagaruka ok njye ndi tayari aho gusa uzaba ugiye hanze he nzerekeze muri Zambia buriya naho mpagira business se ujya muri Zambia naho ugira business basa ibyo uzi kuri hatari wane umva rero nanjye ugomba kunywa tukajyana akomeza nkabyegera cye ubuze umusize wa musize hehe ni muri tayari nta kibazo gusa hariya makuru ya diri zikomeye si nk'izi ngizi nyengo bahana bose njyewe nakoze diri ziteye ubwoba atari nk'izi ngizi ujya umpangira wowe njyana umwereke ukuntu nteye ubwoba